Toza ni match mutakaje ni ku nshuro ya mbere Tencent itakaje match bigire yikurikiranya akagozi karimo karacika uyu mukino w'uyu munsi wabagendekeye ute Watugendekeye uko bibonye wabonye ko nyine akagozi nk'uko bivuga kacitse ariko ntago byari byarabaye tactical man nk'umutekinisiye mu kibuga bya kacikiye he byapfiriye ubu Arsenal yo itarigeze iyobora mu myaka hafi 10 ishize kakomereye kuri Arsenal ndi kukubaza nk'umutekinisiye ko ndagusubiza nk'umutekinisiye singusubiza nk'umunye politique twashaka gukina umupira monsieur niki cyabuze kuri uyu munsi icyabuze nuko tutashoboye guhuza umukino n'abakinnyi wabuze wenda abusanse ufite nka rutahizamu moro byapfiriye ntabwo umukinnyi umwe ashobora gutuma ikipe ibura umupira ubwo ni ibihe umupira hari igihe biba periodique ibyo twashatse kubaka byose byanze ubwo niko byagenze kuri uyu munsi aho ntaho bihuriye kuko n'ubundi hari izo twatsinze turi muri ibyo bibazo ariko mutoza uburyo ubona mwababaye cyane yego mwatsinzwe ariko mudashaka no kuvuga ku mukino bisa nk'aho mwari mwizeye hari ibyo mwari mwizeye wenda mutaba abahungu bawe bataguhaye uyu munsi ibyo ari byose ubonye umaze kubaza yari yishimye yakweretse ikimushimishije nanjye ndayimanifesti ikimbabaje sibyari gutsindwa babyishimira kabone niyo yaba ari bombo mukinira ni ngombwa nta kaze moral ni nacyo gituma nkurikiye ngo mbaze agomba kubanza nanjye gukontrola emosiyo yanjye yo gutsindwa kuko niba natsinzwe nanjye ngomba kubanza nkikontrola mumurekeye umwanya ngo ajye kwishimira intsinzi nanjye kambanze kwikontrola muri defete zanjye kugira ngo ntasubizanye nabi cyangwa igihunga ubuza abakinnyi moro azagaruka ryari Juste nawe niba ntibeshye arujuje na Pape abonye ikarita y'umutuku ntabwo ari imbogamizi mu gutegura indi kipe ikomeye ya Kiyovu Sport iyo ubuze umukinnyi cyangwa babiri ubutakaje yego ariko ntibituma ekipe idakomeza kwibuka iba yarasinyije abakinnyi 30 ibyo byose aba hari nabo ni umwanya wo kuba twamahirwe nabo bagakina